yagakoresha no hasi hasi tuvuga nyine ni hariya mu myanya kihari aho hasi yego yego ndiwe yari kumbwira ukuntu yagakoresheje bigakunda ni byiza iyo umuntu aguhaye ikintu ugasanga hari abo gifashije Hi guys, mumeze mute, nizere ko mumeze neza umuherereye hose, ndabasuhuje, mbifurije umwaka mushya umuhire, nukuri ntago nari nabonetse mu mpera z'uyu mwaka dusoje, ariko nagarutse, nje n'ibintu bishyashya, tugiye kubana muri iyi minsi, noneho impamvu nje ngiye gukora iyi video, ntago nyisubiyemo ahubwo n'abantu bambajije, ibibazo bijyanye na video nari nabakoreye y'ukuntu wakoresha Vitcream. Mwanyandikiye comments nyinshi cyane ndavuga kujya njye nesubiza buri umwe musubiza ukwe n'undi ukwe hari nabo nasubizaga ntamenye ko namusubije maybe ko yatekerezaga ko ndakora video iti kurikiraho nkamusubiza. Rero niyo mpamvu nifuje kugira ngo nsubize comments zanyu z'ibibazo mwagiye mumbaza kuri ako kantu kuko mwakomeje mubimbaza munyandikira kuri WhatsApp, kuri Instagram no kuri YouTube nyine muri comment mukomeza mubimbaza niyo mpamvu navuze ngo reka mbahe ibisubizo kuri ibintu byose mwagiye mumbaza bijyanye n'ukuntu wagakoresha aho wagakura amafaranga kagura n'ibindi byose mwagiye mumbaza. Rero nk'abantu bashyashya kuri YouTube ari ubwa mbere mbonye ndagira ngo nkubwire ngo ukore subscribe kugira ngo utazagicikanwa na video zanjye nzajya ngenda nshyiraho muri uyu mwaka none dufite udushya twinshi cyane tugiye kujya tubakorera amavideo meza menshi arimo ibitekerezo byinshi arimo ubumenyi ibyo uzajya ugenda wigamo byinshi bitandukanye. Rero nk'abantu mwatangiye umwaka neza n'ukuri mukomeze mwizihirwe n'uyu mwaka uzababere mwiza uzababere uw'ibyishimo w'amahirwe menshi cyane. Nanjye wagenze neza nubwo nagiye mbibereka nzagenda mbereka ari duke nagiye mfata nzabereka ukuntu wagenze ntabwo nabatengushye pe nzabereka ukuntu umwaka wanjye wagenze n'ukuntu nawusoje n'ukuntu nawutangiye ariko mutangiye neza cyane. Rero tudatinze reka mbereke ndagenda nsoma amwe mu makomenti mwagiye munyandikira ngende mbasubiza kuko ntabwo nari kubasha kubivamo pe yari menshi cyane cyane. Ngiye kugenda nsoma komenti mwagiye munyandikira hari wambwiye ngo none se wagakoresha no hasi ego aka kavits nakangaka ku bantu batakazi hari akarinomo hari n'akari super biterwa n'umubiri wawe rero ubanza gutestinga ukareba nicyo kintu cya mbere nababwiye arabagiye bambwira ngo ngiyewe naho byakunze cyangwa se ngo zigenda zicika biterwa n'uruhu rwawe ugubanza ugatestinga aka karinomo kubera ko ngiyewe umubiri wanjye uri no mu karinomo noneho wowe watestinga ukabanza ukareba ese ntago kagira ingaruka ku mubiri wawe usiga nko ku kaboko ukabanza ukareba nyuma y'iminota 5 ugakuraho iyo utangiye nko gufutwa uhita umenya ko kataraka ukajya gushaka kari super noneho uyu nguyu nkurikije ibyambajije yambajije niba wagakoresha no hasi yego wagakoresha no hasi noneho ku badamu wirinda gushyira imbere murabizi imbere ntago kameze nka produit gashobora kuba kagutwika ntago ari byiza ko wagashyira imbere ni ku ruhande nyine ukirinda kuba kajya imbere kuko kakwangiriza nanone. Uwo ndakeka musubije wambajije niba yagakoresha no hasi hasi tuvuga nyine ni hariya mu myanya kihari aho hasi yego noneho undi yarambiye Gisele twarakubajije aho twaronka ibujumbura ntiwanyishyuye gerageza utubwire ibujumbura rero ntago nzi amashopu yaho ntago mbizi ngo nakubwira ngo ibujumbura wakabona hehe ariko wagenda muri farumasi tuba turimo ukashakira muri farumasi cyangwa se mu mashopu acuruza amavuta mu mashopu acuruza amavuta naho wakabona kabamo
wakabona uwo ngo nawe ndamusubije ariko ibivumba nyine sinakubwira ngo kabarize kwande kwande nago mazi urihangana nago mazi pe gusa uzabarize muri farmasi cyangwa se muri shop icuruza amavuta yego uzagasangamo uzabaza aka cream kitwa hair remove cream niko kitwa uzakabaza bazakaguha Niyungu yavuze kitwa gute tugashake kitwa hair remove cream yego uyu yarambiye ngo none nkanje mfite ikibazo kizomuka zikava mu mubiri neza nkanje urugero rwose nkoresha rwembe nyuma y'iminsi 3 zikaba zagarutse none nkaba ndi kubaza niba ubwo buryo buzikoraho zikava mu maso banirira yego aka kavitsi kagufasha kuba wakuraho izo nshakwa cyangwa se wafite ubwoya wakoresha hasi kazikuraho byose karabikora kandi ntago zongera komera vuba vuba ikindi ntago kagutera imiburu nko nari nabibabwiye ntago gatera imiburu ni ka kandi ukoresha kakaba kagufasha gukuraho byoroshye binihuse kandi ugasigara n'urugwa we rumeze neza hananyerera hameze neza ubwo nawe ndamusubije harabona agiye nsubiza akongera bakambaza gutyo niyo mpamvu mfashe video kugira ngo mbibabwire rimwe mwese wenda n'undi uzayireba akahita yibaza ibyo bibazo azahita abona ibisubizo hano undi arambwira nawe ni w'i Burundi ubwo nawe nari namusubije amwe na wundi nawe yambazaga i Burundi bagakura he ubwo mwese ni muri farmasi cyangwa muri shop zicuruza amavuta uyu yarambwiye abenshi na Barundi ngo nanjye ikibazo mfise njyewe ndagakoresha mugabo nama mbona umenga ntiduhera nta kubeshya ikirundi ari bimwe ntumva nama niduhera ntago namenye ngo niki yashatse kumbwira n'ukuri pe byaranyobeye ntago namusubije ni ikirundi nyine kitarimo ikinyarwanda niwe wumva byaranyobeye nama niduhera byaranshanze niba ari kureba iyi video uzabinyandike ugerageje gushya nko mu kinyarwanda nzagusubiza kuko ntago namenye icyo ushatse kumbwira pe sinzi uko ndagakoresha nama mwompa umuco mwompa umuco ubwo n'urugero se nuko gakoreshwa ntago pe ntiwumve ko nirengagije kugusubiza ntago nabyirengagije ahubwo nayobewe icyo ushatse kumbaza kubera ni ikirundi ntago mbyumva nyine urumva mugani wanyu ni ukunsigurira neza nkamenya icyo washatse kumbaza uyu ngo ako gatibe kitwa gute nabivuze kitwa hair remove cream yego abenshi bambaje ko kitwa aho bagakura yarambajije ako ga cream wandangiraho wakaguze angahe nakaguriye njyewe nkaguraho mbonye aho ngeze hafi haba muri farmasi cyangwa muri shop aho ngeze bwa mbere kuko hose nzi ko duhari niho njya nkagurira ikindi nakaguze 5,000 biterwa arije nsanga byabaye 4 arije nsanga byabaye 5 ubwo bitewe n'uko umucuruzi yaranguye urumva nawe acuruza bitewe n'uko yaranguye haraho ugerwa sanga yaranguye neza akagwera kuri 4 harugwera kuri 5 ubwo urumva ni hagataho ntuzarenze wenda byibura 6 baguhenze uyu murakoze cyane none se ni ukuvuga ngo ntago wirirwa wogosha iyo zameze ugasigamo zigahita zivamo ukuntu bigenza ni nabiberetse sinzi niba bihutisha video ntibabirebe neza navuze ko urafungura ugasiga nkahangaha kugira ngo urebye none iyo usize bitewe n'ahantu ushaka gukura ubwoya harya bari ku maboko mu kwaha cyangwa se hasi urasiga ukarindira iminota hagati y'5 n'10 iyo ufite uruhu rugira vuba vuba njye nkanjye 5 bihagije nyita mbikuraho ukoresha uhanaguza ranjete cyangwa se ugafata ga isanzwe ugahanagura cyane pe bivaho buvaho rwose nta kindi kintu ukoresheje warangiza ukoga bisanzwe bihita bivaho yego
uyu ndakeka musubije ntago wirirwa wogosha nyine urumva ntago wagasiga ngo none ufata urwembe cyangwa se jirete ngo ukurire oya urasiga noneho ugahanagura ugakuraho naga cyangwa se ugakoresha ranjete bitewe ariko hari hasi ranjete se nago byakunda ganiyo nziza kuko umera nkuri koga nyine kwa kundi uri gukuba ugakuraho yego bwongo ndamusubije undi uyuwe ngari muri Uganda yare kumbwira ngo Imana izamufashe azakabone ariko nawe naho mwese naho mwagashakira muzakabona yego undi yarambajije ngo no ku mwana yagakoresha si ntabwo nigeze gakoresha ku mwana ariko nawe wabanza ukagerageza kuko nawe ni umuntu nawe afite umubiri nk'umuntu urumva ushobora kukamushyiraho ugasanga kamwangije uruhu urumva rero bisaba ko nawe utestinga nkuko nawe testinga nawe ubwawe ikindi ukirinda kugatinzaho kuko ni nka produit ushobora gutinda ugasanga karagutwitse kuko nkuko ushya mu mutwe murabizi yo twadefirije iyo ushyizemo produit ugatinda ushobora gushya ubwo ni umwana rero ndakeka nawe wakamushyiraho ko ntubitinzeho ugahita uhanagura ukabikuraho undi yarambwiye ngo njyewe ngo mfite ubwoya ariko simbukunda mbese nagakoresha ndi kugira ngo ubuve yego wagakoresha wasigaho ukagenda usiga niba ubwoya buje bumanutse usigaho uzamura noneho ugakuraho ugahanagura nk'ibisanzwe nyine nk'abandi nabwo buvaho nta kibazo byose birakora kabukuraho cyane hari umuntu twari turi kuganira ambwira uburyo ki ngo bitabaho ngo bidashoboka arampakanya pe twagiye impaka ariko bwavuyeho buvaho ngenda byizi buvaho kabukuraho gasigara ufite uruhu rumeze neza runyereye noneho mu minsi itandatu barabivugana hano mu minsi itandatu uruhu rwawe ruba rukinyereye nyine umva karahanagura neza ku buryo umera nk'akabebe yego ubwo rero nawe uzabikore bizavaho neza bwose undi yarambwiye ngo ngire nakoreshaga urwembe ngo ariko akazana imiburu nkuko nawe yabwiye aka katibe nta miburu gatera habe na mikeye karahanagura nta kwa kundi noneho hari ukuntu wiyo ukoresheje jirete usigara ukunda kwishima cyane ko noneho nta kwishima nta kintu wumva ari ibintu bisanzwe umeze neza ufite n'amahoro aka nta kibazo cyako nta ngaruka ariko nababwiye ko ugomba kubanza ugatestinga kuko hari super na nomo ugomba kubanza ugatestinga yego uko ushobora kuvuga ngo noneho kaje guteye ingaruka kuko akoresheje akataraka twese ntabwo dufite imibiri imwe ntabwo turi bamwe hari abafite imibiri ihita itaresista yego undi yarambwiye ngo yego undi we yari ari kumbwira ukuntu yagakoresheje bigakunda ni byiza iyo umuntu aguhaye ikintu ugasanga hari abo gifashije ni ukuri birashimisha nkakubwira tuzakoresha aka kantu ugasanga umuhaye komenti nziza ko yagakoresheje byakunze byagenze neza ni ukuri namwe muzambwire nimugenda mukagakoresha muzambwire ukuntu byagenze niba byarabaye byiza niba byarabakundiye niba akarinomo karabafashije cyangwa se akari super komenti zanyu zose ngiye nta komenti n'imwe ntasoma komenti zose ndazisoma kandi ndazisubiza izi zabaye nyinshi zibaza ku kintu kimwe ndavuga buri wese ngiye musubiza byazangura kandi ari n'uwo nsubiza ngasanga yongeye arandika ngo narakwandikiye niwo nsubiza kandi ushobora kunyandikira kuri WhatsApp agasanga namusubije kuri Instagram cyangwa naho nahamusubiriza akajya kunyandikira ahandi abimbaza urumva niyo mpamvu mfashe ngo mbabwirire rimwe noneho mwese ikibazo hari utazareba iyi video yongere ajye kuri Instagram yanjye yongere ambaze uko akantu watubwiye ngo bimeze gute rero muzayirebe murebe ibisubizo byose ndabibahaye noneho hari n'izindi comments zakunze kuza kuri video y'igikakarubamba hari umuntu wambajije
ngo niba yafata kiriya gikakarubamba akagisigira mu mwana n'umwana ni wamukorera wamushyiriramo nawe bikamurinda imvuvu bikamurinda kwishimagura mu mutwe nawe nari namusubije ariko twarahuye none arongera bimbaza kandi nari namusubije namusubije ariko niba nsubiza ntajye ngo arebe ariko hari n'abantu batabazi ko wenda nawe wasubiza comment ntago nabona aba nabagaya cyangwa se nabaveba nanjye mbere sinari mbizi ko wakwandika cyo umuntu akagusubiza kuri comment ubwo abo ngabo bishoke ko bari bategereje ko n'ubundi mbigenza gutya nawe rero nari namusubije namubwiye ko umwana nawe nta kibazo yamusigiramo nkakuriya n'umuntu mukuru abisigamo akamwoza mu mutwe bisanzwe twarahuye arambira ngo sinamusubije urumva nari bimubwiye mu magambo make nari ndi kwihuta ariko ahangaha ho abyumve azakore processing nka ziriya amusigiremo arindire umwana we niba atarambirwa noneho azahite abimurazamo nibwo bikora neza iyo wabiraje mu mutwe iyo umuti winjiramo neza muri bizi imiti myinshi ikora nijoro umuntu aryamye akabimurazamo none mu gitondo akaza kumwoza mu mutwe hari n'undi wari wambajije kubyigikakarubamba ariko we yari ari kumbwira ngo murangire aho yagikura ntago nzi ngo wagikura hari abakigura hari nabo bagifite mu rugo ariko kuko we tuziranye yaza nkamuha uzaze nguhe we nina namusubije namubwiye ngo ngiye hari ibyo nahinze nabirabiteye azaze mushye ubwo urumva nawe nyine ariko wanakigura cyangwa se sinzi ahandi wakigura sinzi niba ufite umuntu muturanye gifite cyangwa se iki ako mu gitarabibo uratarakibona uzaze nkwihere nta kibazo rwose ndagifite cyarakuze nari namubwiye ko cyari kikiri gitoya kitarakura ariko ubu cyarakuze waza nkaguha nta kibazo ubwo nawe yari yagiye kugikoresha mu maso kuko nakoze video ebyiri y'igikakarubamba uko wagisiga mu maso hari n'igikakarubamba uko wagikoresha mu mutwe we yashakaga rero icy'amaribori kugira ngo urumva gikuraho n'amaribori nicyo yashakaga uzaze ndabifite bibiri hari ngo ikigabo n'ikigore byombi ndabifite yego uzaze ufate icyo ushaka ubwo rero nkaba nguha ntangiye umwaka ndi gutanga ndaguhaye zaze nkwihera igikakarubamba rwose iwanjye kirahari undi w'igikakarubamba we yari yambajije ngo we aragikoresha ariko noneho ntago ngo bijya bishira ku maso urumva biterwa iyo ikintu ushaka ko gikira kuri wowe ukigira rutine ukajya uhozaho ntago wavuga ngo nakisize uyu munsi nkisigano kwa gatanu urugero urarekeye ngo urakira ntago wakira umuti urawunywa ukarangira ubwo rero nawe kire mukuvuga ati niba nihaye kabiri mu cyumweru wakora kabiri mu cyumweru ukamara nk'ukwezi ukareba byibura ukwezi wamaze kureba ntago bizakora cyangwa se bizakora ubwo rero nawe ntugacike intege ngo uvuge ngo nabikoze uyu munsi uje uhita umbwira ngo bya binosubwiye ngo burya ngo ntago byankoreye wowe ugomba kubanza ukavuga ati reka nihigire runaka nk'ukwezi nibidakora aho ho birumvikana gishobora kuba wowe kuri wowe kitagukorera ariko ntukavuge ngo nakoreje uyu munsi ngo n'ejo none ngo bya bintu ngo ntago biri gukora byakora gute ari bwo iminsi ibiri nawe waguhaye umuti ukavuga ngo umwe uwumare ukanywamo tubiri mu bintu cumi ntago wakira rero nawe uzihangane ufate igihe ubikoreshe uzakira ndakeka abo niba nashaka gusubiza kujyanye na video nari nakoze niba nashaka kubwira uko wabigenza naho wakura aka kantu mana yanjye abantu benshi baranyandikiye benshi pe ahantu hose kuri Facebook iriya video dukoreye kariya kantu turagashaka ni ukuri aka kantu mugashake ni keza mana yanjye ni umuti ni umuti rwose karakora noneho ikindi ntabwo gashira vuba akamuri kubona ni kamwe naberetse kuri ra video kandi ndagakoresha pe niko nandi nakoresheje na n'ubu ndagafite na n'ubwo nakaberetse kamaze igihe ni nkamaranye iminsi murabona ko ntago gapfa gushira ntago usigaye ibintu byinshi ukoresha gake ntago bisaba ngo ubisige ngo bibe nk'urufuro kwa kundi usiga nk'urufuro ukoresha akantu gake murabibona rero kamara igihe ntabwo nibuka igihe nakaguriye kamaze nk'amezi angahe ntago gapfa gushira kandi ndi mu bantu bagakoresha cyane rero muzagashake kandi muzampereze
rezita z'ukuntu byagenze kugira ngo nkomeze mbashakira n'utundi tuntu muzajya mwifashisha mu buzima busanzwe. Rero nkaba mbashimira kuba mwabanye nanjye murebe iyi video muyirangize muyisharinge inshuti zanyu nazo ziba zikeneye utuntu nk'utu nk'uko wakabonye ugakeneye ushobora gusanga nawe yari agakeneye ugasanga turiko duhana amakuru twese. Rero mwakoze kubana nanjye mugira umwaka mushya muhire uzababere mwiza muzawuronke iminsi byose mbifurije kuzahirwa muri uyu mwaka.